Suhuze nkwifurize amahoro y'Imana, nizera ko umerewe neza ahantu uri hose. Imana iguha umugisha, Imana ikugirire neza. Some ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro, igice cya 27, umurongo waho wa 22. Bibiliya iravuze ngo Yakobo yegera Isaka se aramukorakora, aravuga ati ijwi ni irya Yakobo ariko ibikonjo ni ibya Esawu. Iki gihe Imana yari yaragaragaje cyangwa yari yarerekanye ikizaba kuri aba bana, ndetse no mu ivuka ryabo biragaragara. Hanyuma igihe Isaka yaragiye gutanga, Isaka yaragiye gupfa, yaragiye gukurwa mu mubiri, arabyumva. Hanyuma rero yifuza gusiga ahesheje umugisha umwana we w'imfura. Mama wabo arabyumva. Hanyuma Bibiliya iravuga ngo Isaka yakundaga Esawu, ariko mama wabo agakunda Yakobo. Yegera Yakobo, mama wabo aramubwira ngo nabimenye, amwigisha amayeri y'icyo bagomba gukora. Babaga ihene, hanyuma Yakobo agerageza uburyo ari buse na mukuru we Esawu, kuko Esawu yari cyoya. Hanyuma arabigerageza ku maboko, mu ijosi, agerageza kuba cyoya, agerageza kwishyiraho uruhu kugira ngo amere nka Esawu. Ariko ageze imbere ya papa we abishidikanyaho, aramubaza ngo ni iki kiguhesheje umuhigo vuba? Aramubwira ngo Uwiteka yampiriye, Uwiteka yampaye umugisha. Ariko yumvishe ijwi, Isaka yumvishe ijwi, yumva ntabwo ari irya Esawu, yumva ijwi ni irya Yakobo. Aranabimubwira. Nshuti z'Imana, birashoboka ko umuntu ashobora kwiyoberanya, akagerageza kwigira mwiza, akagerageza gushaka gusa neza inyuma, ariko ntashobora guhisha uwo ari we imbere. Iyo uri Yakobo uri Yakobo, iyo uri Esawu uri Esawu. Igihe cyose ugerageje gushaka gusa na Esawu, nubwo mwasi inyuma, ariko ibikuvamo imbere byerekana ko uri Yakobo. Ndakwinginga kugira ngo wemere kuba wowe, ureke uburiganya, ureke gushaka kwihutisha isezerano. Igihe cyose umuntu anyuze inzira zose zishoboka kugira ngo akunde agere ku isezerano, kandi agashaka kurigeraho igihe kitarasohora, bizana ingaruka, bimuzanira amakuba, bimuzanira akaga. Rindira igihe cy'Imana, ureke gushaka kwicira inzira, ureke gushaka kuba umunyakinyoma, kubwo kugira ngo isezerano ryawe risohore. Uhabwe umugisha. Shalom, shalom.